Bita rayon. Iriwa makuru menshi cyane riga. Iriwa makuru menshi cyane katwakire twa twakire president wa fanawa. Yara na dufasha na kwese sengura mu code. Ibyo navugaga this way waramutsebeze neza. Eh ruvuga ngo turashimira Imana. Waruri bize muri Congress. Eh birumvikana mu Congress. Warufite imirimo se byanyabyo. Oya imirimo ya byanyabyo twabakire ntibabura n'uwo wakwiha. Ariko ku gutanke ya gusa kugira ngo abantu baze mu gihugu basobanure. Ubutabazagaruke. Iyo utabazagaruka ariko ko muri sector ibijyanye n'amahoteli hospitality ushakira. Cyane rwose. Rero abagombaga kuza nyine akagira ikintu. Cyane oya nisaba cyane. Ntabwo ndivyo twa dufite mu mupira aha ngaha. Ari muri FIFA. Hari abantu b'ishuti baje. Barigaragaza. Hari abaperezida ba federation bareze nk'abatandatu bavuga ati uri this week. Abaye dufashe mu ngoro. Umwana sasa n'ufite uko ndi. Ugomba kuba assisting. Kuri mu nguni zitandukanye. Ni kumara ko ati ikigatu uko duhaheruka ubushize. Tura byarahindutse uko tuje dusanga n'ikintu cyahindutse. Urumva rero kuba kuba. Ukabwiye ati hari sector runaka mu sekuriza ndi bose kuba. Hari umuhanda wa Kicukiro uje mugesera. Usoko cha mu kirere cya macha gasi. Turi mu tumutwa. Nizindi services zitandukanye. Birumvikana. Ikipe bita neza bites. Twari turatumize neza. Ikipe bita Lyon cyangwa se Lyon Sport. Tujye kwiganiraho ni ifite event ebyiri zitandukanye. Event ya mbere irigomba gukina umukino wa gishuti n'ikipe bita n'eshatu. Ahubwo azareye muri wikendi gusa se ubwo ruvuga ngo nakubwire ariyo kukibuye ngeze ariyo ngiye kuganiraho ndamugana zivugiye niba ufite n'ipakeji nawe urazongera yari ngiye kuganiraho ni kukibuye n'inkuba mukina mu kino gishuti ehe iyo nibanza iya kabiri ni staff ya Rayon Sport igomba gukina n'abanyamakuru ba Sport ku cyumweru biratangira saa yine gikundi ufite umukino n'ikipe y'Imasaka gikundi forever hanyuma tukajya n'ikipe y'abada izakina umukino wa shampiyona wa shampiyona ni nyiwa mugari izakina saa 8 kwa kangana umukino ukomeye kuko ikipe bazakina ku cyumweru nyine ariko nyine gukora finali izaba ikomeye cyane nabonye na perezida Rayon Sport bamushyize mu izabu bonye gafata mu kanya izahuza aje sport ndetse na staff cyangwa n'ubuyobozi bwa Rayon Sport iyo ni abantu bakwitaho cyane kubera ko harimo wenda abantu bavuze abazi umupira koko ngo match ya bita match of the day hit ya iteguye so urumva rero ni weekend imeze neza cyane abantu muze kuri YouTube murebe Claude mwawe n'Imana muze mu murebe kabisa kuri YouTube ndesho ni imbaraga z'umubiri muna kandi kuri subscribe eh muri search mwandika ya gita bica ukora 6 pack 6 pack uko bari uko makoze cyo bita 6 pack ariko gato felicitation dizwe ndumva akajwi kandi twikumva hano ka Ali Nasri kandi se kuri se ko rwose bari YouTube bari mora ireba hano balance ntabwo vuye ngati byo rwose tubanze tuna twakire president w'Inkuba Football Club bitwa Gatwaza bwana president waramutse president uratwumva ndabumva neza tugwaye kaze mu rugo rw'imikino Murakoze cyane. Ikarongi mumeze mute? Karongi tumeze neza turi muri mode yo kwakira abashyitsi. Amazi ameze neza na kimira asa neza cyane. Claude rero turamufite hano muri studio ni ikipe mubizi yuko rwose iri muri shampiyona kugeza ubu nguni ya gatatu nubwo umwanya wa kabiri bawutakaje mu minsi yashize ariko n'ubundi baracyari muri kurusi ya shampiyona mwabahisemo mushingiye kuki kugira ngo mukine umukino wa gishuti kwa mbere na mbere ikintu cya mbere Rayon Sport ni ikipe y'abanyarwanda ni ikipe ifite n'abafana benshi cyane hano Karongi ni ikipe aho ugiye hose ambiyansi irazamuka kandi urebye igihe twari tumaze Karongi nta ambiyansi ya football twari dukeneye ikipe nka Rayon Sport nta yindi mpamvu yatumye tubahitamo uyu mukino wa gishuti ushingiye kuki ushingiye kwipima uko muhagaze hari ibikorwa muteganya gukora kubera ko Rayon Sport nyine ikunzwe n'abanyarwanda batari bakeya intego nyamukuru z'uyu mukino wa gishuti n'ubundi mwateguye n'izi inyungu za mbere ni ukubonana n'abafana ba Rayon Sport n'abantu bakamenya ko Karongi ari ahantu heza ari akarere k'ubukerarugendo bagatembera ahantu hose ndetse tugakomeza kwegerana n'umuryango wa Rayon Sport bitabujije ko n'andi makipe yaza ariko cyane ni ukongera kugarura ambiyansi Karongi mwiteguye gute rero mu kibuga mwiteguye gute ikipe imeze gute kugira ngo n'abadakunda Rayon Sport bazavuge bati tujye kureba match ko bo mu kibuga tumeze neza dufite abana batoya cyane bazi umupira bafite impano tumaze igihe kinini dutegura ndetse no muri profi zo kuba bakwigaragaza birimo nkeka ko niba bazi kureba neza abakinnyi bazima batabura mu byibuze batanu mu kibuga rero turayiteguye dufitaje ndetse twiteguye kuyitsindira iwacu genera ubutumwa ugenera kurodera kumva turi kumwe hano muri studio
Nenda mwumva. Nigira ubutumwa ugenera Claude n'abafana ba Rayon Sports. Ubutumwa nabagenera ni karibu nibaze twabateguriye road map nziza yo kubatembereza i Karongi mu mazi. Imisozi myiza ya Karongi, imihanda mishyashya igezweho. Ni karibu kandi tuzabakira neza bazifuza kujya bahora bagaruka. Ndetse n'abafana ba Rayon Sports bava i Kigali twashyize hamwe amahoteli arabagabanyiriza bishobotse benshi barara n'abandi bakazatahana nyuma yo kuwa mbere nta kibazo. Urakoze cyane rero ngo tugushimire ubwo twizere ko muzagira umukino mwiza n'abafana ba Rayon Sports ndetse. Muragira neza kandi murakoze cyane nka Radio y'Igihugu. Urakoze cyane Perezida w'Inkuba. Kipe twe nkuba hariya nkuba ikose nkuba mugania ingwa urenze ko zabaga adutsiro zageze ni Karongi kipe biti ngo bana umuntu yajya kwireba kubera izina ryayo gusa ariko ni ibintu nabonye ni byiza cyane ko nabonye n'ubuyobozi bwa karere ka Karongi ndetse na guverineri nawe ravuga ati iyo kipe muyakeneye neza disuye igaragara yuko rwa mugania hariya ko na kipe yaba yindi iri mu kico cya mbere byo cyo ngiye mudufashe tubwire mu byukuri wa mugania izo event za Rayon Sports uburyo zipanze n'ikintu nyine biri busigire kipe ya Rayon Sports muri rusange. Mbere na mbere muri gahunda za Rayon Sports ubundi muri gahunda zayo harimo no kwegera abafana bayo ariko none tukora ibikorwa bya twapita bya social cyangwa bya sociale ku buryo ngira ngo mu gito ikipe kugera mu kanya iraguruka mu kanya saa munani igende nyine irare Rubavaria nanyi guruba Afrika Karongi hanyuma ubwo nijoro hari n'abanyamuryango wa Rayon Sports ibone n'ubuyobozi baganire hanyuma ejo mu gitondo turashaka gushaka ibitaro bya hariya tuzasura kugira ngo tuye kudusura abarwayi nyuma yabo nyine nk'uko bafite kuri gahunda bazatembereza ikipe mu kiyaga cya Kivu ndetse no kuturwa dutandukanye kugira ngo abakinnyi dufite ari n'abanyamahanga n'abandi batazi za barebe ibyiza bitatse igihugu cyacu. Yes ni ngo nta visit Rwanda barebe ibyiza by'u Rwanda ngo nibyo nivuga ngo umuntu azajya nabwira umwite mu Rwanda ameze neza kandi mu hari na media ndetse n'abafotora bose bagaragariza ibikorwa twakuze kugira ngo n'abandi babimenye hanyuma mu masaha cyane n'amashize kuza kuba ize gusozwa n'ubusabane hanyuma bashobora kugaruka bagomba kugaruka byanze bikunze kuko nk'abatoza ndetse nange ndabadiriye turi ko muri staff tugomba kuza kwitegura umwa match ya RBA bivuga yuko nyuma ya match ikipe ya Rayon Sports izagaruka i Kigali. Akari match ya RBA ni match y'abanyamukuru sport ariko bamwe kubera umuyobozi wa Rayon Sports maze iminsi mba numva ariko yibura neza ubutoye rwose ugomba numva impise yibonye ubutoye nta kibazo iyo nyine ari ya Rayon Sports akaba ari abanyamukuru wa sport ukavuga RBA ubwo n'abandi baze nabo baje baze na hano ni iwabo bose nta uheru ntabwo bishya cyane. Iyo ni event imwe rero indi ikindi gikorwa gihari warubi nane bikomojeho ni match mufitanye n'abanyamakuru nyine bakora umwuga w'itangazamakuru rya sport hano mu Rwanda izaba ku cyumweru ni match yo mwumva nyine izasigara mu yihe shusho hagati y'itangazamakuru rya sport na Rayon Sports ni match nyine mwateguye mutekereza iki mutekereza kuyikuramo iki ngira ngo ubwabyo turashimira muri rusange itangazamakuru rya sport mu Rwanda uburyo rikorana neza na Rayon Sports ariko nimihabura naho duhurira muri duel birumvikana kuko mukomo gutangaza amakuru ariko umupira ugirwa n'ibyo bintu byose niyo mpamvu bashyize mu cyo bita fair play ku buryo rero tuvuga tuti Rayon Sports n'uburyo ikorana n'itangaza bako muri rusange tugiye n'umwanya noneho ngabyo kuvuga ngo wowe wa mukinyi wowe hari ahantu wabonye ute mu kibuga ese wowe wakinnye wakina gute kugira ngo turebe nawe dukomere cyo ningasire ariko mbona ko kugira dusabane dushimira nyine na no ishyamba ry'abanyamakuru ifite na n'ikipe ndio n'ikipe maze kuba ubukombe nta utakwifuza gukina Rayon Sports uyu nguyu niwe n'amamvu naze kagenda nagira ngo abanze avugira Rayon Sports ngiye muvugizi wayo se wimpengeka nje muvugizi rwose ngiye ndakubwira ajya mu semaje wa club kagenda bise muri rusange rwose twebwe ni iby'agaciro kugira ngo dukine na Rayon Sports n'ikipe y'abanyamakuru kandi dukora buri munsi mu kazi kacu dukora ndavuga ka sport byanze bikoze gutangaza ibyacu babivuga uko babyumva twabyakira neza twabyakira nabi ko ariko tugomba ngo sportif ni muri iyo maje kugira ngo tugire umwuka mwiza ujyanye n'uburyo turadukorana muri rusange. Uyu muvugizi wa Rayon Sports Sadam reka mbanze mubwire liste y'abakinnyi ba staff ya Rayon Sports. Umukinnyi wa mbere yitwa Uwayezu Jean Fidel, wa kabiri yitwa Haringingo Francis, Niyonkuru Vladimir, Nizeyimana Ramazan, Nduwimana Pablo, Mujyanama Fidele, Nkubana Adrien, Namenye Patrick, Kayisire Jacques, Ngabo Roger, Ngogaroje Nonde Mohamed, Gakwaya Olivier, Kamari Mohamed, Nizeyimana Shafi, Irage na Oscari, ni Oscari? Oscari. Oscari. Hanyumana Nshimimana Emmanuel, wisi Matiche ariko? Matiche. Nshimimana Jean Claude, Nkurunziza Jean Paul umuvugizi, Rukundo Patrick, Dushimimana Jamira, Rwaka Claude, Mutabazi Krema, Havugeremye Inyas, Muhirwa Prosperi, Kerry Abraham. Abo ni abakinnyi
bakitabiriye umukino bakagira aho na staff ya bango staff ya Rayon Sports ifite staff yayo kuri kuri umutoza mukuru ni Ndahiro Olivier umutoza wungirije ni witerezo rye yari Olivier umutoza wungirije ni Inkuriki Ngoma Eulade physical trainer Munana Bonaventure goalkeeper coach umutoza wazamu Alice Nyira Nyina ni Zeyimana team manager ni Uwimana Janine hanyuma umuganga team doctor ni Charles Mugemana ndetse na mahoni mana kwetwe cyaranye aha director technique ni Rugamba Salvatore hanyuma kit manager azini Nyandwi Jean Pierre team coordinator azini Uwimana Illumine Numutoto coordinator ahubaro niho bimeze Claude niho babera ka ni doctor wibesha gakeya intumwa ya FIFA arabwiye cyakuye muri bombe sadabo tubwire ku buryo aje sport no rero mwiteguye iyi match mu byukuri aje sport buriya muri ikirensa ubwo ni igira cyo bita departement hari aje sport nka association hakaba na aje sport nka club ntabwo bibujije ko ushobora kubona aje sport ikipe ariko utaba muri association bitewe na circumstances zitandukanye aje sport ku munsi w'ejo mu kwitegura twagiye cyo bita training match dukina niyo bita gikundiro ibitego bwatsi ibitego binga match none sibitego bitandatu sivuze ngo ikipe yatsinze iyo yatsinze ubwo bari bine bibiri cyangwa bitatu bitatu cyangwa bitatu bitatu so 3-3 okay twebwe ubujyo twitegure tubura turi ikipe y'igihugu nuko abantu nyine ushaka kwivuga abantu bagira ngo ni brand twe turi ikipe nationale amavubi ndabyibuka ah amavubi bishyira ku ruhande ndabyibuka 2018 Rayon Sports ijya gukina na Gor Mahia urugero ko twakinye imbere yanyu twakinye imbere tuza kuri Ruaraka Stadium kwa Tusker tuza noneho ku nuko bashyigikira bayi. Nuko ufatanye babivuga ko Rayon Sports icyo yashyizemo cyane rero ni ikipe nziza. Umugani wa Rwasa amaze nuvuga ngo ni ikipe yamaze kumutera umunana avuga ati cyangwa amaze kuyitsinda bati club runaka ni ikipe nziza. Ni nayo amaze kuyinyagira. Nuvuga ngo icyo gihe harashize umwaka dukinye ni ikipe y'igihugu ya Uganda. Donc USPA association ya hariya Uganda twatsinze umunana we. Tujye hariya turya bitatu bibiri tuza gufana regira natsinda by the way uribuka ko twagiye kwiyakira pembeni urahibuka hari amataro bwatsi mutaramo urahibuka icyo navuga cyo turiteguye tujye gura na Rayo izina rikomeye icyo tudashaka no gutsindwa na Rayo ni inkuru ivuga ngo aje sport yatsinzwe na Rayo ikipe y'igihugu y'abanyamakuru ntabwo yatsindwa ni ikipe ya club iyo bije kuri Rayo ariko Rayo uyivuga no yisobanure utagira ngo nayo ndayijya ko ndayizi ndavuga utazavuga ko uzakina na Rayon Sports icyo twagiye igikomeye tuzakina na Rayon Sports ni izina Rayon Sports buriya when it turns to Rayon iyo ugiye ku kintu Rayon Sports nushaka ubugiye gukina n'ikipe yabahuza mugambi wenda bagakenye ariko biyise Rayon ariko bikomeye cyane ubifata na cooperative y'abacuruzi rimwe mukanya ku isaha isaha wabonye convocation abaspanyoli bavuga ngo ni convocation iri ya Rayon Sports twamaze kuyibona buriya utinya impamvu twe twanze gusohora iyacu turayisohora mu kanya ku isaha y'isaa sita abagrafiste mpuzamahanga abazabuta bagira ngo ati dushyire izihe tache n'amazina byose umunsi w'ejo rero kuko ku cyumweru ni match izaba ahubwo abanyamakuru niba bari tayari mwe muri questinga kamera mu bigo byanyu kuko uzaba adafite ishusho inguni zose wabanye ku munsi w'ejo wenga avuga ati ibihugu bikiri mu gushaka VAR hari ubyo tuzajya tubafasha namwe mukaba mwagira mudushusho tubafasha gusesengura mukeneye kamera byibuze nyi arabiye manuri bikoresha none iyo bigarutse kuba ikigo nka Rayon Sports giye gukina aje sport niyo no murongo wa Infantino navuga ngo na His Excellency bigarutse aravuga ati ubwo Infantino yamazaga narebye cyane impact umupira wagize kuri community kuko iyi match si match yango turwane ni match yo kugira ngo abantu biyumvanemo habe ubwumvane ejo bivemo kwa kunova ngo hari imyaka tukinjira muri media hari igihe nkari yatumiza nka press conference bagikora ara UTC bakavuga ati haza abantu bacu ibyo byavuye ngo ni kwa bwa bwumvane tukuba ku mupira turo gucungana kuko hari igihe cyageze ugasanga amakrebe na media bana nyine uvuga ati ntambone ariko n'imyumvire yahindutse by the way yes uri wicara ubujya makuru runaka afana ikipe runaka ariko abagiye mu kazi akora akazi ari rigani ari uvuyanga twese amakipe bafana turayazi icyo gihe rero kiza mu kazi n'akazi ariko na nyuma ya match hari ibiganiro biba cyo bita byo guhuza kabana ukora no kuri Jean Fidèle akavuga ati bimeze bite cyo kana mwana yambaye ukabutura cyane si byose donc bituma nyine abantu barushaho kwiyumvanamo icyo gihe muri kuri uwo musangiro nyuma y'amacu ubwira president rero ikipe yawe butaha hari ukuntu mwagiye mugura abakinnyi ikagenda donc ntimurane nyine gura nawe mwagiye bituma ati warankashije ati nawe mu kwezi gushize hari numva ntemera icyo gihe bituma abantu barushaho kwiyumvanamo gutinyara bikavaho akazamo kubahana no gufashanya
Nabakuri matchi zabikomeye Rayon Sports roster nayibonye mujyana wa Federico Gazabari gatatu birumvikana matchi gatandatu yo nabonye ari umuriro nubwo ndi muzima atakoraho yagende ya matchi buri akweri matchi ko kontrola ni mucyane nange rose yari hari zaburi n'iziza twize gukina matchi dukina na niba ari ko Rado hano ko kabeza kina minota itari myinshi yararuje cyane nange nubwo n'ubuganga ariko kuri no biro karindwi ni mura bigoranye nzakura bitaburi yange bica tuzo buri abantu batazi umupira bose bagira kwakina kari bazi ko ari umwanya woroshye ariko ugiye guhura no left back ukomeye cyane yagwitana akakwinjira kwinjira bimeze bite ni na kibazo kwinjira ngo bijyana kwinjira byo urumva ibiro bizatangira kikare ariko iri akipe itindahangarwa izakina na abadamu bacu ni ikipe banganya tamu muri kicho cyakabiri so ni urumva ni kicho komeye rero eka ushize ngira ngo nabwo baranganyije bivuga kuri match zabikomeye kwinjira birumvikana rero kugira ngo nare ntago akye abantu benshi twagize ku 2000 ariko turasabana twa turi mu Rwanda sindwa amazane ko murabizi Rwanda twa turimo n'uzukana kanyenyeri yo 1939 urwego ukagurita icya 2 yigura kirikare ukora abantu benshi baza iyo ngiza guhesha kureba umukino wo imikino yose ushaje ngure uhere sambiri wagize hariye urumva ibyiza by'abanyamakuru hamwe n'abavumva ku maradio ubwo haje bya YouTube barimo babareba ariko ari nabo bashaka kubona physically bashaka twa tubitse ari verifya kamuzubuho ari kibazo bado ari bishimira kigo nabonye ari gani yagiyemo abantu bagutumiye bona abantu bitere bimeze hamwe byo mu France bari abantu bicaye bintu mwagiye kuri pano nani nagiye ku inspire abana exacte bira bintu byose bitwereka ko abantu bari nabo dusaba cyane biranda bisabwa cyane ngo makoro ikora ari sawu hari n'umukene cyane ngo ese uvuyanga bimeze gute ndashaka serifira uvuyanga atseze cyane abana ba Claude mwese nabandi banyamakuru bandi batandukanye so bose bazabona ari impamvu rero bigomba kuza mu bikozwe muri discipline y'umuntu akaza kirikare agafata icyicaro cye gahona niyo ngiriro ni ku cyumweru isayine gutangira abantu bazaba batangiye kwinjira kuzageza ni mugoroba aho tuzakira saa 10 n'ikipe ya Jesport ubwo abantu barabyumva aba hafu mu nzove n'abandi batandukanye ariko bitabuje ko abagomba tugomba kumanukana mu kanya ikarongi bo babita yari ubu muragiye mujye bajye kureba inkuba uragiye ndarangiye rwose wowe ni wacu umujyi wanyu ni karongi katikati niyo mpamvu rwose usaba buri huto wacu ni mu birambo bya gashari ariko umuriza ni muri karongi mbere ko dusoza rero ikintu kimwe none ntiwagenda utavuze kuri murera nyirizina ya yindi ya Rayon Sports ya nyayo tuve kuri ayo kwa staff iyi ngiyi y'abantu baravuga batejo bundi ariya munota twataye bataye Kigali idukuye ku gikombe atatu aperi barusha na rimwe Kiyovu imaze kubarusha ubupeyi bimeze bite kuri muri ekipe mumeze mute rega nyine ubupeyi ni kwa kuri nyine uhora ukundwa hari igihe bibaye ko ibyo ushaka batekereje ko bigenda ubupeyi ntabwo ukiri wa mupira turabura imikino ingahe yaryo kugira ngo naza kwirindwi imikino irindwi niyo kipe yatuze ari Kigali na ubwayo ntiyahura na peyi hari n'indi kipe twirengagije ko Kiyovu nayo iraho ku ruhande so ngiye mpamya ko kompetisiyo tukirimo gusa nyine iyo kantu kabaye nka kariya turavuga ati biratangiye bamwe bakareba n'inyuma y'ikibuga ni umupira niko bigenda ariko bareyo mukomeze dushyire hamwe biracyashoka izi kipe nayo hari izindi bazahura tunumvikane yuko ubu kompetisi igiye kuzamuka cyane kuri twese kuko hari n'amakipe adashaka kumanuka hari adashaka kumanuka ni uvuga ngo usibye kurwana gutwara igikombe hari abashaka kuguza muri za big four hari n'abashaka kutamanuka ibyo byose rero biratuma kompetisi yishyuha ku buryo mu mikino irindwi ntawamenye kirinya icyo tutarakivaho kugaruka igikombe cy'amahoro iyo bita intare yaranditse ramwita ibyo bintu ntitubizi twebwe niba abantu baragiye ngo bagiye tuzakira niye muri kimwe cya kane imbaraga mugira zituma Ferwafa buri gihe yo mukanze mukabati mbivuyemo ibaga yati nyaboneka koko koko fununu zanjye zimbwira ko Ferwafa ariyo yabasabye ko mugaruka nibyo ntabwo ari byo ahubwo hariya navuga ko habakira ikitwa mu kituvuge mu cyongereza miss communication kuko ugiye kureba uburyo Rayon Sports yagumaga gukina kwa gatandatu cyangwa ku cyumweru wasanga bisa naho byagorana habuzeho kuganira ngira ngo kubera ko bamwe bari barimo batebye igiko asamble generale ariko nyuma y'ibiganiro hari Rayon Sports ifite mu bushake ndetse na federation yacu twese tugomba kuba ifite mu bushake twasanze nta mpamvu ariko n'undi dushyira ku nyungu z'igihugu igikombe cy'amahoro twese turacyubaha utwo twagunga niho twe twose turabanza turi icyo gikombe cy'amahoro ni igikombe gifite agaciro cye twasanze rero tugomba kugaruka intare nayo nizera yuko kuri bakuru babo bazi igikombe cy'amahoro niba batari bakimenya nabo zakibasobanurira ariko igikombe cy'amahoro tugomba kuba tukirimo nta mafaranga agomba kuzamo ukivuyemo mbere we birashoboka ashobora kuba ubushobozi bukeya ashobora kuba impamvu runaka ariko wakigezemo reka tugikomeze bakoze kuri se n'intare zo zarengana byarangira
Ngira ngo zakina kuri 27 kuwa mbere twifuza ko mu bafana bari Kigali babona uburyo bwa transfer bwo kuwageza twabibasabye ture ko zashoka ariko turasaba yuko nubundi nukugira ngo ushyike ikipe yacu hari hamwe hasigaye hose haba ubuntu ntabwo ntabwo ministeri yifuza 500 umuturage hari ya kugira ngo akudukire ingufu ze kugira ngo aze nibyo babona bakwiza ku bintu cy'abiri n'ugushaka urabona harya ku ruhande harya ku ruhande ihuye tumaze kugira experience byarabaye kuri under 23 bashaka guca amafaranga nyuma yawo bitabaza radio Rwanda hagati ngo muhamagara abantu ku byahindutse ibyo ni tubishaka abafana baje ku 2020 urasabira abafana ko aho ubuntu bahareka ha ndi buntu eh ha handi haba bareka abaturage baze bari ikipe yabo nubundi turishyikiye nubwo ntabyo yari yatwika bikomeye ariko ni yacu cyane kwishyira nawe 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 yadushyira turimo turitegura gukira kugira ngo turebe ko aya manota ya Benebuti yihuye twaza ariko twayafata kugira ngo natwe turebe ko byibuze muri ibi bikorwa bikuba bya za Sambeze na za Fazizi hanga bazaba ati byibuze nabo nyeje ngo rekwerekana image nyine berekana Maroc uburyo ari igikombe giterura ariko twavuga ati nako ariko twese mara cyo gukora no video irimo ingagi ntitugeze bageze iwacu berekana ko nabyo nta kibazo nyine dufite ni iki ni iki ingagi ni urumva ariko natwe ntabwo byari bimeze neza turi bari gukira bishoboka kudasinda twifuza ko byibuze rero twavuga ati nk'ikipe y'u Rwanda wenda shani cyangwa hano twatubiye icyo gikombe ibyo byose dukubiharanira rero twese dufatanye ariko twe twitari nk'abafana ariko Claude muri wenda singuce mu ijambo muri gahunda yo kungurana inama muri departement zitandukanye muri Claude na semo kora kujyana abafana kuri stade mukabajyana muri ya modoka nziza y'ubururu isa na n'urukuta rwa hano hari ukuntu nyuma y'amatch hazamo chantage gusanga ngo kanaka ngo ngo yafashe menshi n'iki n'iki bira bintu ugiye byumva reba ukuntu wabikaza ugashyiramo provisi ugakaza buriya kuri bizongera abantu babanze babiye ikintu kimwe gikomeye cyane ntabwo ibintu byaratandukanye ntabwo iki nta mufana uhabwa amafaranga ugiye gufara ikipe y'igihugu aho icyo bari bakoze ku buse ministeri ndetse na Ferwafa baba ari bisiga amarangi baba tereka tubashakira amarangi yo kwisiga ariko umufana umva ko azafata ikipe y'igihugu ameze ngo ufite isuka agiye guhinga agiye gutera ikiraka ibyo byararangiye niba aho support akavuga ati ibyo bajya babibakorera kuko bari abantu bakoresha imbaraga nyinshi birashoboka ko dushobora kwitabaza inganda zitandukanye zikazana amazi cyangwa utanywa amazi bakazana ibindi tujye tuvugisha ko baba amafaranga bariya abantu baba bakoresheje imbaraga icyo tuvuga umuntu yazanye vuvuze rayisize amarangi arimo ariruka ikibuga cyose wowe uricaye wifumba se niba muhereze umise nkane ngo urakare nawe gene ufata vuvuze rayo isigiranye ayo mafaranga rero niyo bana yabaha wowe uzakora ikintu kimwe uzabatoranye nturebe ngo nabareye gusa ufata abayo vuba ufate bariya turabaze reka
Kuramo nka miliyoni ntegire ku mafaranga akiniwe kubita muri fan club uzaza n'invoice inyuma umva se uzaza ariko ibyo Claude ibyo ngibyo abo bose tuvuga tukabamaza ba magazine sport classic bahasani na ba inzozi roto niki ntabwo bazaba hamagara ngo muzitubaha amafaranga coordination nimwe muzayikora muzabegera amarete rwose yageze yo karaka muzakusubira ariko usaba sponsor rwose kumva rwose bisa nabi kumva match yarangiye abantu rwana n'amanota kuri karasoma tumerewe nabi wewe n'umuntu akamara umupira Brazil avuye ngaje fura Rwanda nabyo si byiza karamba jeze amagaji yari bari kwambara sa nzizi tari updated Nice. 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 N